ntibyashoboka wakwega mu mashuri ntibyashoboka wakwega mu muryango ntibyashoboka ega amakuru y'Yesu gusa haleluya niwe mugabo ukomeye cyo muri Yesu rero kuno mugabo wegamiye kuri Yesu gusa Imana ishimwe cyane Yesu ashimwe bavuze ngo n'umuhanzi waturutse Kabarore ariko burya mfite n'amazina umugabo ugomba kwivuga amen amen nitwa Ndacyayisaba Mugome Vedaste nibyo koko naturutse Kabarore niho nkorera umurimo w'Imana Yesu ashimwe uyu munsi nateraniye ahantu bita Gatoki buriya naje hano ariho nturutse naje mu mvura ariko mbwira Imana ntiningerayo nsanga ikirere cyatamurutse amina Imana rero yabikoze mufashe tuhereze icyubahiro bampaye ntacyo ramna ngo mbasuhuze nimwakire ntacyo zabo hanyuma b'Imana abambiye amahema turebe Imana yatubambiye amahema tugomba no kubaho yarahagobotse
hari ibyaguhigaga ntabwo ugihumeka ariko yakubambiye amahema yagutwikiriye yagira ngo wongere uhereze icyubahiro Imana yacu yo mu ijuru kandi uhereye kuno mugoroba ujya ngo ndashaka kujya kwegama kuri